Nguhaye ikaze nanone ku muyoboro mugari wa YouTube channel yacu ya Click Rwanda. Click Rwanda ni urubuga nyarwanda ruzabana serivisi nyinshi nziza kandi zitandukanye. Serivisi dutanga harimo kugura, kugurisha, gukodesha, kwamamaza ndetse no guhuza umukozi n'umukoresha. So kuri uyu munsi rero serivisi tuzinduye ndagira ngo nyibabwire mu kanya, ariko banzure nimba warakoze subscribe cyangwa se udufollowinga kuri platform zacu za clickrwanda.com. Niba utarakora subscribe nkwibutsa ko utagenda udakoze subscribe, kuko ahangaha cyangwa se no mu zindi video iyi YouTube channel inyuzweho ibintu imirimo igezweho ku isoko, ibintu bitandukanye byagufasha ku isoko bijyanye n'akazi, kugura, kugurisha, gukodesha. Ukeneye inzu, ukeneye ikibanza, inzu kuri make make, imodoka kuri make make, moto kuri make make, ibikoresho byo mu nzu kuri make make, buri kimwe cyose wakenera hano na Click Rwanda turakigufite. So kuri uyu munsi rero twaje muri pati yo guhuza umukozi n'umukoresha, ariko noneho by'umwihariko ndagira ngo mvuge ikibazo cyakemutse ku bamabuja muhora na stress z'abakozi bo mu rugo. Click Rwanda rwose twabaziye, twabakoreye igisubizo, twaboneye igisubizo. Ubu muri Click Rwanda niho honyine ushobora kuba wakura umukozi mwiza wizewe kandi ushobora kwita ku bana bawe akagufasha rwose. Umukozi uri smart, umukozi uri smart ushobora kuba wafasha abana bawe gukora etude, ufite isuku mu rugo, umukozi rwose usobanutse. Click Rwanda ni urubuga nyarwanda ruza abakozi n'abakoresha. Kuri clickrwanda.com bigezeho ujya muri kategori yitwa job seekers. Job seekers ni ushobora kuba wakura umukozi mwiza kandi wizewe, cyangwa se ukajya muri kategori ya jobs. Aho niho ushobora kuba watanga itangazo ko ukeneye umukozi wo mu rugo cyangwa ahandi. Kuri umunsi tugiye kwivugira ku bakozi bo mu rugo. Murabizi abantu muri Kigali, abantu benshi baba mufite akazi, umugore afite akazi, umugabo afite akazi, ugasanga ikibazo cyo kugira umukozi wo mu rugo nyine arabizi niwe baba barera abana, abatantine, abo twita abatantine. So kuri ubu ngubu rero Click Rwanda twiyemeje gukemura ikibazo cy'abantu abamabuja babura abatantine. Twiyemeje kubakemurira iki kibazo rwose. Dufitiye abakozi beza bizewe. Niba ukeneye umukozi jya ku rubuga rwacu clickrwanda.com, urebe nimero yanditseho job specialist, uyihamagare cyangwa se uze kureba muri iyi video hepfo muri description cyangwa se muri comment harimo nimero, harimo group ya WhatsApp yacu y'akazi, hakabamo na WhatsApp channel yacu y'akazi, harimo na nimero zacu. Ushobora kuduhamagara ukavuga ati nkeneye umukozi wo mu rugo. Nta kindi ukora iyo ukeneye umukozi wo mu rugo, uraduhamagara uvuga ati hello, ni muri Click Rwanda, nitwa gutya mberere ahangaha, nkeneye umukozi wo mu rugo wo kurera umwana, wo koza ibintu runaka, kugira gute. Ukatubwira imirimo uwo mukozi wawe wifuza ko akora, ukatubwira n'icyo wifuza yaba yujuje. Nkeneye umukozi warangije secondaire wajya ufasha n'abana banjye gukora etude. Nkeneye umukozi byiza warangije troncom. Nkeneye umukozi wanakora izamu. Buri mukozi wose ukeneye. Nkeneye umukozi wize ibintu bya hoteleri, ushobora kuba yamenya guteka neza. Nkeneye umukozi uri specific muri ibi bintu runaka. Abo bose turabaguha, umukozi rwose tuba tubafite. Ndetse nawe ukeneye akazi, ibi nawe birakureba. Nawe ukeneye akazi, Click Rwanda turagufasha kugera ku kazi k'inzozi zawe, akazi kose waba ukeneye, umukozi wose waba ukeneye, utari umukozi wo mu rugo, uwo ari wese waba ukeneye, ndetse n'indi serivisi yose yagufasha mu buzima bwawe bwa buri munsi. Icyo twita website yacu niyo twita classified ad, ariko tukagira na marketplace. So buri kimwe cyose rero wagisangaho. Ukeneye umukozi, kazi, byose wabisanga ku rubuga rwacu rwa clickrwanda.com. So kuri uyu munsi rero nagira ngo mbamare impungenge ko abamabuja baburaga abatantine, basanga umwana ntabwo ari kujya ku ishuri, umwana afashwe nabi. Click Rwanda dufite abakozi beza kandi bizewe bo mu rugo, bagufasha gukemura ibibazo byo mu rugo, bakita ku mwana wawe, bakita ku rugo, beza kandi bizewe. Ibyo byose tugezwaho na company yacu yitwa clickrwanda.com, aho tuguha umukozi wizewe, dufite imyirondoro yiwe neza, tuzi neza, yes, hanyuma akagukorera akazi nk'uko ubyifuza. So ku bindi bisobanuro rero kora subscribe hano kuri YouTube channel yacu, ujye usura urubuga rwacu rwa clickrwanda.com. Haba hariho na buto yaho ushobora guhamagara, haba hariho ubufasha butandukanye. Ushobora kuduhamagara kuri WhatsApp cyangwa se kuri call isanzwe, ukatubwira icyo wifuza ko twagufashamo. Niba ushaka umukozi wo mu rugo, niba ushaka umukozi ukora ibindi bintu, niba ushaka akazi, niba ushaka gukodesha imodoka, kugura imodoka, gukodesha inzu, kugura inzu, ikibanza, ibikoresho bya electronic, moto kuri make make, imodoka kuri make make, ibyo byose muri Click Rwanda turabifite. So niba utarakora subscribe rero waracikanywe, kora subscribe, tujye tubana no mu bindi byose bitandukanye. So
reka ngushimire rero wowe wakurikiye ino video kugeza irangiye, nawe utayikurikiye kugeza irangiye ukaba watarukije, nta kindi nagushishikariza usibye kujya ku rubuga rwacu rwa www.clickirwanda.com ukareba ibintu biriho, ntabwo uzabura icyo ukeneye. Nudakenera akazi uzakenera kugura inzu, imodoka, firigo, telefone, amavuta yo kwisiga, amavuta yo guteka, buri kimwe kiriho, n'imiti yewe kuri Click Rwanda bihari, ama scholarship, buri kimwe cyose kirahari. So rero guys, stay tuned on our YouTube channel. See you in the next video. Thank you very much.